Yasashimwe Benedata, namukurikiye kuri za Yesu TV. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. Turabasuhuje mwese ku isi yose nk'uko mudukurikira muri benshi ku migabane yose y'isi, haba muri Afurika, haba muri Australia, haba muri Asia, haba i Burayi, haba muri Canada, haba muri Amerika. Hose aho mudukurikiye muri, turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi tubasabiye imigisha y'Imana. Muyakire, amina. Imigisha y'Imana tubasabiye mu izina rya Yesu, amina. Tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana n'ubundi twumva dufite ishyaka ryo kubagezaho ijambo ry'Imana, kuko ni inkuru nziza, inkuru ibivuye mu ijuru. Kandi Imana buri gihe ifite gahunda nziza ku muntu wese ugiye kumva ijambo ry'Imana. Byanze bikunze ari cyo uribunguke. Tugiye kwinjira mu mwanya mwiza, tugiye kugira ibihe byiza hamwe n'Imana yacu. Reka rero nsabe umukozi w'Imana asenge kugira ngo ibyo tuvuga byose bivuye ku Mana. Kandi buri wese ugiye kumva ijambo ry'Imana rimufashe, kandi rimubashe kunguka mu by'ubugingo. Rero musabe kugira ngo usenge Imana. Reka dusenge. Mwami Imana, turagushimye, turagushimye cyane kuko umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya w'igiciro, uyu ni umwanya dukunda, ni umwanya twubaha. Umwanya w'ijambo ryawe Mwami tuguha agaciro kuko ni umwanya ukomeye. Mbere ya byose tubanje guca bugufi kugira ngo utweze udutunganye, utubabarire gukiranirwa kwacu. Mwami Yesu, dukoze ikara ryaka ku munwa, ukongere ibidafite umumaro byose biba byasohotse mu kanwa kacu, kugira ngo uyu mwanya utwereze umurimo wawe, tuvuge tubwirijwe nawe, kandi Mwami Yesu Kristo aba ari uvuga. Ukimara kutubabarira rero, turaguhamagaye ngo uzubane natwe. Mwami, udushyigikire muri uyu murimo, niwe waduhamagaye kandi natwe twarabyemeye. Mana, udushyigikire, udukomeze, ni ukuri, kandi abari ukora twebwe tujye tuba ibikoresho. Wowe uvuge, bwira ubwoko bwawe icyo ushaka. Mana, twebwe tube ibikoresho gusa wowe uvuge, kandi Mwami, ijwi ryawe ryumvikane hose aho ubutumwa buzajya bugera. Mwami, bajye babwakirana imitima ikunze, kandi ijambo ryawe rigira icyo rihindura mu bugingo bwa benshi bagira icyo bunguka. Ijambo ryawe riduteze intambwe, rigira aho ridukura naho ridushyitsa. Ijambo ryawe rituyobore kuko niko kuri, kandi wavuze ko Mwami ijambo ryawe rizatuyobora mu kuri kose. Ubu rero turinginze kugira ngo ijambo tugiye kuvuga muri aka kanya naryo rituyobore, naryo rigire byinshi ridusobanurira, mbese tugire ibyo twunguka muri ubu bugingo, muri iyi nzira igana mu bugingo buhoraho. Urakoze Mana yacu, reka duce bugufi, wowe ushyirwe hejuru, icyubahiro cyose tugihe wowe, uganze kandi utegeke imitima yacu yihayire. Ntaba ari twe Mwami, ntaba ari twe, ahubwo icyubahiro cyose tugihaye wowe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane gusenga. Amina. Tugiye kubagezaho inkuru nziza y'ukuntu turi mu bihe byiza ugereranije n'ibihe byose byatambutse. Ndashaka kuvuga ku bihe bitatu bitandukanye. Habayeho igihe Imana ikorana n'abantu, umwuka wayo ukaza ku bantu. Ushatse bavuga abahanuzi, ushatse bavuga abatambyi. Noneho umwuka w'Imana ukaza ku bantu, ntabwo ari mu bantu, ahubwo ukaza ku muntu. Yego. Akaba yahanura, akaba yavuga ibyo Imana imubwiye, kuko umwuka w'Imana umujeho. Umwuka uza ku bantu. Iki gihe rero cyabayeho kandi igihe kirekire rwose cyane. Tubibona cyane mu Isezerano rya kera. Icyo rero ni igihe kimwe. Ikindi gihe cyabayeho ni igihe Imana yacecetse. Ntabwo turi bwinjire mu idonido cyane, ariko uhereye ku gitabo cya Maraki ukageza kuri Matayo.
kugitabo cya Matayo hagataho ntabwo Imana yavugaga nubwo ngo Imana habaye igihe yacecetse imyaka igeze kuri 400 Imana itavuga noneho icyo gihe mu kigenda cyabayeho nabakuri igihe cya kagahe cya kabiri habaho igihe cya gatatu rero ari nako turimo uyu munsi igihe nabakuri cy'umugisha mwinshi kuri iyi si amen kuko Imana yajije yego noneho nta kuvuga ngo hari ukundi gucejeka kundi ahubwo Imana ivuga ivuze kandi shiraho nibihamya byuko mu byukuri ititeguye guceceka yego n'ubu Imana iracyavuga no turi kuvuga tuvugishwe n'undi n'Imana ubu nabandi bakuvuga bavugishwe n'Imana Imana iri mu kuvuga ubwo turi mu gihe Imana ivuga noneho iyo cyo guceceka cyavuyeho turi mu gihe Imana ivuga amen tujye gusoma ijambo ry'Imana ridufasha kumva neza ko Imana yatangiye ibindi bihe bishya kuri iyi si byo kuvuga na n'abantu noneho kandi umwuka w'Imana ntuze ku bantu ahubwo ukaza mu bantu umwuka rero noneho umwuka yaje mu bantu yinjiye mu bantu ku munsi wa Pentekote umwuka yinjiye mu bantu ntabwo umwuka wazaga ku bantu ahubwo umwuka winjiye umwuka waje mu bantu natwe muri iki gihe umwuka w'Imana cyangwa umwuka wera winjiye muri twe ntabwo uza utuzaho inyuma gusa ngo utuvugishe ibintu uri inyuma gutya ahubwo uri muri twebwe twinjiye mu gihe gishyashya cy'umugisha udasanzwe cyo gukorana n'Imana mu buryo budasanzwe reka gusaba usome ijambo aho ngaho kugira ngo tubashe kumva neza ibyo ndi kuvuga uyu mwanya ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turayisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ni cya gatatu turahera ku murongo wa 13 tugeze ku murongo wa 17 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo kubatizwa kwa Yesu icyo gihe Yesu ava i Galilaya ajya kuri Yorodani asanga Yohana ngo amubatize nawe ashaka kumuhakanira ati ko ari njye wari ukwiye kubatizwa nawe none ni wowe usanze Yesu aramusubiza ati emera ubikore kuko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose ahera ko aremera Yesu amaze kubatizwa uwo mwanya ava mu mazi ijuru riramukingukira abona umwuka w'Imana amanuka asa n'inuma amujyaho maze ijwi rivugira mu ijuru riti nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira amen amen arakoze cyane amina nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira amina iri jambo ryo tugiye kuvugaho ahanini nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira nkuko nababwiye mbere umwuka w'Imana mu gihe cya mbere yazaga ku bantu abantu bageze aho basuzugura Imana noneho Imana iraceceka ntiyongera kuvugana n'abantu nyuma y'imyaka 400 ubwo kugiye cya Maraki niho ndi kuvuga hagati ya Maraki na Matayo ibyo bitabo byombi urebye no muri Bibiliya zacu urebye no muri Bibiliya yawe hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishya harimo urupapuro rutanditseho ikintu bamwe basobanura ko bisobanura ko habayeho guceceka kw'Imana nta jambo ryavugwaga icyo gihe ubwo mu yandi magambo Imana yaracecetse noneho icecetse rero habaye ikibazo muri iyi si kuko Imana itavuga ibintu biba byakomeje noneho imyaka 400 irangiye muri Matayo mu bice bya mbere cyangwa se no mu butumwa bwiza mu muzandiko cyangwa se mu butumwa bwiza uko ari bune ahenshi tubona nyine ko Imana yohereje marayika aza kuvugana na Mariya mu biro by'uko azasama inda n'ibyo byose ariko icyo gihe ntabwo abantu babashije kumva iryo jwi ry'Imana mu buryo busesuye ariko hadusomye none aha
nabwo ko ari ha inauguration y'ibihe bishya bitangiye kuko imana data wa twese muri kigeye Yesu abatizwa imana data wa twese yavugiye mu ijuru ngo nguyu mwana wanje nkunda yavuga ndubwo Yesu abaleze nguyu mwana wanje nkunda kamwishimira amina imana data ivugira mu ijuru abantu bumva ijwi ry'imana data yego nyuma y'imyaka 400 batayumvaga batumvaga ijwi ry'imana data nyuma y'imyaka 400 imana icecetse nyuma y'imyaka 400 ntabwi ry'imana bumva navuga ko uyu munsi ane umunsi mukuru cyane kuri iyi si kuko imana yaje mu buryo official yerekana ko ibihe byo guceceka bigize gute birangiye noneho ivuga ku buryo bwumvikana cyane abantu bose bari hangaho kuri Yorodani baje mu mabatizo bumvise iryo jwi ry'imana data rihamya rivuga yuko uwo ari umwana we kandi ko abantu bakwiye kugira gute kumwumvira kandi banavuga ko imwishimira ni ukuvuga ngo uwo mubona aho ngaho rero mumurebe mugire gute namwe uwo nguwo no mubona aho ngaho ni ukumutangira imana data yatangiye Yesu ubuhamya bukomeye cyane uwo nguwo mubona aho ngaho uwo ngo mubonye ari kubatizwa uwo ngo mubona imbere yanyu ndagira ngo mbabwire ko atari umuntu usanzwe uwo muntu mubona aho ngaho Yesu umaze kubatizwa ntabwo ari umuntu usanzwe uwo nguwo ni umwana wanjye ni umwana w'imana uyu mwanya mumenye ko muri kumwe n'umwana w'imana ntabwo ari umuntu usanzwe mufite amahirwe akomeye cyane isi yagenderewe n'umwana w'imana ntabwo mwari mubizi bamwe mwashidikanyaga muvuga ngo ni umwana wa Yosefu na Mariya muvuga ngo ni umwana w'umuntu usanzwe oya uwo nguwo mubona aho ngaho si umuntu ahubwo ni umwana w'imana kandi mbitangaje nka data wa twese uwo mwana ndamwishimira no kuvuga mbese niba mushaka amahoro niba munkunda koko uwo mwana wamenye ko mwishimira mumwumvire mumwubahe ntabona akahebereye ntabona akiziye ngo bagiye kubonabona mwukarashe babona inuma imanutse inuma ni sembo cyangwa se yerekanaga umwuka wera mbese mu buryo visible mu buryo buboneshwa amaso ni umwuka wera wuje umwuka wera aza babona inuma ije imanuka baboneguye ku bitugu bya Yesu ndagira ngo ntangarize abantu bajya bagira impaka ku butatu bw'imana mu by'ukuri ijambo butatu nk'uko ngo ubutatu ntushobora kuribona muri bibiliya koko bidabyemera ariko imana yakoze ku buryo abantu bamenya ko nubwo imana ari imwe iboneka mu buryo butatu ariyo niyo mpamvu yashatse kuva naho impaka data wa twese avuga ari mu ijuru kugira ngo ibintu bisobanuke data wa twese bamwumvise avuga ari mu ijuru kandi bareba Yesu nanone mu mazi aho ngaho hanyuma kandi imana data wa twese agitangira ubuhamya Yesu ko ari umwana w'imana babona ishusho noneho babona inumije kuri Yesu nk'umwuka wera mbese uje kuri Yesu byerekana ko imana ni imwe ariko ubwo iri mu butatu ni imana data ni imana umwana ni imana umwuka wera ikaba bagize imana imwe ni ubutatu na persona batatu ubwo rero ikintu nshaka kuvuga nawe muri aka kanya nubwo kera habagaho ko imana yohereza umwuka wayo ku bantu bagahanura bakagira gute ariko ntabwo bari bafite ubusobanuro nk'ubwo dufite uyu munsi kuko bwahishuwe kiriya gihe cy'umubatizo wa Yesu kuko imana yerekanye ko hariho data wa twese mu ijuru hakabaho na Yesu uri mu mazi aho ngaho umaze kubatizwa kandi n'umwuka wera akaba nawe aje mu ishusho y'inuma akaba ku bitugu bya Yesu
imana yashatse kwerekana ko uko imeze ni imana imwe ariko mu butatu ubwo nyuma y'imyaka 400 imana itavuga reka mere kugiye cyambere imbere imana yavugaga abantu bumva nyine ivuga umwuka wayo nyine ukaza ku bantu bumvaga nyine imana ivuga ariko nta busobanuro bari bafite cyangwa imana ikoheza marayika wayo cyangwa marayika wayo akaza ariko urumva mu by'ukuri imana yari mu buryo kwigaragaza bw'umuperisona umwe niko navuga nta n'ubonye imana n'amaso ye noneho icyo gihe cyabayeho haza gukurikira igihe cyo guceceka kw'imana bitewe n'ibyaha abantu bakoze noneho imana igarutse rero ije kongera kuvugana n'abantu ivuguruye uburyo bwo gukorana n'abantu imana izanye isura imana mbese ije mu buryo bushyashya bw'isezerano rishya noneho imana iza yigaragaza uko yakabaye nubwo ngo uburyo turimo rero bwa gatatu bw'imana irimo kuvuga noneho mu buryo rwose tutashidikanyaho na gato imana yabikoze ku buryo bisobanuka imana iza none igaragaza ubutatu bwayo noneho imana iza ije igaragaza ubutatu bwayo aribwo data wa twese wavugiye mu ijuru na yesu wabatizwaga aho ngaho n'umwuka wari waje ku bitugu bya yesu imana yerekanye ko ari imana imwe ariko mu butatu kuko icyarimwe data yaravuze yesu arabatizwa bamureba umwuka wari waza mu ishusho y'inuma agwa kuri yesu nta gushidikanya abantu bari aho ngaho bavuze ko mu by'ukuri noneho basobanukiwe kuko imana yigaragaje ukwiri mu butatu bwayo rero turi mu gihe cy'ubuntu bw'imana turi mu gihe kidasanzwe cy'imigisha y'imana turi mu gihe dusobanukiwe kurusha aba kera batubanjirije kuko twebwe dufite isura y'imana mu buryo bwahishuwe yesu ageze ku isi tubazane inkuru nziza y'uko imana yacu noneho n'imana ivuga yego n'imana ivuga kandi imana ivuga mu buryo idateganya guceceka ntabwo tubona ko imana idateganya guceceka nanone nubwo abantu bagikora ibyaha ariko yesu akigera ku isi akaza nka jambo kandi jambo nyine akaba ari jambo urumva jambo nubwo ari jambo ariko harimo n'ijambo ijambo bibiliya ni ijambo ijambo ry'imana ariko yesu ni ijambo nubwo turi mu bihe rero imana itazongera guceceka uko byabera kose ntabwo imana izongera guceceka turi mu bihe rero byiza cyane by'uko imana yacu ari imana ibasha kuvugana natwe noneho kandi ikaba yadusobanuriye uko iteye turi kuvugana n'imana turi gukorana n'imana yatwihishuriye mu buryo bushyashya bw'isezerano rishya habayeho isezerano rya kera koko ryabayeho n'ubu riracyariho ariko nyuma yo guceceka kw'imana bitewe n'ibyaha by'abantu yesu nyine amaze kugera ku isi habayeho isezerano rishya rishingiye ku maraso ya yesu ari nabwo yesu yabwiye abigishwa bati basangira ubwa nyuma kuri ya meza nyine basangira ubwa nyuma yesu yabwiye abigishwa bati aya ni amaraso y'isezerano rishya iri ni isezerano rishya rishingiye ku maraso yanjye amenetse ku bwanyu amaraso ya yesu yakoze isezerano rishya hagati y'imana n'abantu habayeho isezerano rya kera ariko noneho yesu yahishuye ko amaraso ye atuzaniye isezerano rishya imana ikoranye n'abantu ko muri ayo maraso ya yesu agakiza gashobora kuboneka kuko yesu yamenye amaraso ye kugira ngo abe igitambo acungure umuntu wese umwemeye nk'umwami n'umukiza ubwo turi mu gihe cyiza cyane cy'uko imana yatwihishuriye inyuze muri yesu kirisito kandi muri ubwo buryo hakaba harimo ndetse amaraso abasha gukemura ikibazo kiri hagati y'abantu n'imana uyu mwanya ndabatangariza yuko
wowe mwene data wamutse ubishatse ndimo utarakizwa ubishatse n'uyu mwanya wakizwa ni ukwemera ko Yesu yamenye amaraso ye ku bwawe ukamusemba wazo z'ibyaha byawe byose asigaye ukemera ko yapfuye ku bwawe nta kindi ukamwizera nk'uko yamenye umukiza nta kindi Imana igusaba uratuye mu buryo bw'isezerano rishya rishingiye ku maraso amaraso iyo uvuze amaraso haba hapfuye umuntu haba hapfuye ikintu ariko nta mu buryo bwa twebwe nk'aba Kristo iyo tuvuga amaraso nabyerekana ko hapfuye umuntu hapfuye umuntu nubwo agahiza tukabona ku buntu ariko kaboneka karavuye mu ki mu maraso niyo mpamvu buriya Yesu avuga ngo ntabwo muri abanyu ngo mwigenge kuko mwakowe amaraso igiciro cyinshi ntabwo rero turi abacu ngo twigenge niyo mpamvu burya Yesu adufuhira cyane niyo mpamvu Yesu atakureka ngo use nk'uwigenga cyane kuko kugira ngo akubone byaramuvunye yagombye gupfa yakubonye amaraso yamenetse yakubonye ari uko apfuye yakubonye bigoye bene data iyo tuvuga ngo agakiza hari abantu bafite inyigisho zo kuvuga ngo turi mu buntu turi mu gihe cy'ubuntu nibyo kuko turi mu gihe cy'ubuntu ariko ubwo buntu bwabonetse hamenetse amaraso ntabwo ari ubuntu bwo gufata tubukerense ngo ni ubuntu ngo tuvuge ubuntu ni ubuntu ariko bwabonetse hamenetse amaraso kandi amaraso yamenetse haba hapfuye umuntu nubwo amaraso yamenetse ku bwa Yesu apfuye Yesu yarapfuye amaraso yameneka ariko amaraso yamenetse nyine niyo duhesha agakiza k'Imana rero turi mu gihe Imana ivuga ariko noneho ishingiye ku isezerano rishya ry'amaraso yamenetse yego turi mu gihe amaraso ya Yesu uyitabaje yakubera igisubizo yego turi mu gihe Imana ivuga ariko ibyo ivuga urebye hafi byose ndetse byose ahubwo bishingiye kuri Yesu yego kuko yavuze ngo nguyu umwana wanjye nkunda nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira no kuvuga mbese kuvuga ngo uwo nguwo mubona aho ngaho muramutsemo mwemeye yego nta kibazo aba gifitanye namwe kuko niwe wabaye umuhuza uwo nguwo murimo kubona aho ngaho mu mazi abatizwa uwo nguwo Yesu murimo kubona imbere yanyu mubona ari nk'umuntu ndagira batangarize ko ari umwana w'Imana yego kandi umwana w'Imana ndamukunda cyane uri datatwe siri kuvuga ndamukunda nkamwishimira mu yandi magambo ntabwo akavuze ati n'umuntu uzamwemera nzaba mwishimiye niba ngo niba ushaka guhabwa kuri data wa twese emera Yesu nta wundi buryo data twese yakwishimira utishimiye Yesu utamwemeye ni ukuvuga ngo ibyo wakora byose ntabwo wakwishimirwa na data wa twese Yesu niwe banga ryo kwishimirwa n'Imana Data Yesu niwe gisubizo Yesu niwe gakiza kacu Yesu niwe byose kuri twebwe ijambo ry'Imana ririmo kuvuga ubu ngubu Imana ntabwo yongeye guceceka ukundi ahubwo irimo kuvugira mu mwana wayo Yesu Kristo Yesu umwemeye ubukemuye ikibazo wari ufitanye n'Imana Data reka nanjye ngire icyo mvuga kuri iri jambo iri ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo ryiza ni ijambo rinejeje kuko iyo tuvuga kuri Yesu buri gihe turanezerwa kuko Yesu yabaye igisubizo kuko urumva imyaka 400 Imana ijejetse byari ibintu bigoye kandi bikomeye ariko Imana ishimwe ko itakomeje guceceka ahubwo ko yongeye kwishyura mu bundi buryo kandi nyine ikabigaragaza nk'uko babidusobanuriye hariya kuri Yorudani Yesu ari kubatizwa ahangaha Imana yagira ngo isobanure gutatu ari ukundi kuntu tujya dukunda kubivugamo uburyo bw'imikorere y'ubutatu ni ukuvuga ngo mu isezerano rya kera uko bazi gushishoza cyangwa se gusobanura babivuga bavuga ko mu by'ukuri mu isezerano rya kera Imana yakoraga mu buryo bwa data wa twese noneho nyine uko yoherezaga marayika wayo marayika w'Uwiteka cyangwa Imana ikavuga nuko nyine abantu bari bazi Imana ni nko kuba Imana mu buryo bwa data ariko noneho igihe cyarageze Yesu aza ku isi
nkuko tubizi kandi nkuko bidusobanuriye noneho Yesu araboneka noneho mu buryo bufatika kuko nta muntu wari warabonye imana mu maso ariko noneho Yesu we yaje imana yihinduye umuntu noneho Yesu waza mu buryo bwo kuboneka imana iboneka imana umweri imana mu bantu araza agira igihe nawe cyo gukora mu isi arakora misiyo yari imuzanye kandi yayikoze neza ubwo navuga ko ni ikiciro cya kabiri cy'ubutatu nyine cyari kirimo gukora noneho igihe cyarageze rero misiyo ya Yesu nyine ayirangije amaze kudupfira amaze kuzuka umwana w'umuntu abonye agakiza acunguye umwana w'umuntu afunguye ibituro by'abera aho satani yari ababoheye abakuyeyo bacunguwe n'amaraso ye icyo gihe cyarabaye Yesu araboneka none igihe cyarageze kugira ngo Yesu asubire ku mana icyo gihe rero aravuga ati ntabwo mbasize nk'imfubyi ntabwo mbasize nk'imfubyi data agiye kubohereza umufasha uzabana namwe iminsi yose yaravuga ati ndagiye ariko kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi niko yabwiye abigishwa bavuga ati mbahanaha ubutware mu ijuru no mu isi nuko nimugende muvuge ubutumwa mubwirize amahanga yose abemera mubabatize mugende mwigisha ko abantu bihana ibyaha bave mu bibi hanyuma abemera muzabatize ikintu nkunda cyane yavuze kandi kimpa imbaraga nuko yavuze ngo kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi nuko ngo Yesu ari kumwe natwe rero noneho mu buryo bw'umwuka wera yadusigiye nuko ngo turi ku ngoma y'umwuka wera nigeze kubivugaho ngo ubu noneho turi ku ngoma y'umwuka wera kubera ko habaye ingoma ya data batwese rwose kandi birakora cyane ubwoko bw'imana bwibura neza hanyuma igihe kigeze Yesu araza nawe ku ngoma ye rwose akora ibitangaza kandi akora byiza misiyo yamuzanye ayikora neza ubu rero turi ku ngoma y'umwuka wera ni nayo mpamvu umukozi w'imana yavuze ati noneho turi mu gihe imana itazongera gushekeka na rimwe kubera ko turi kwa umwuka wera twaramuhawe tukimara kwizera Yesu umwami n'umugiza wacu twakiriye umwuka wera umwuka wera ntabwo atuzaho ari muri twe niwe udukoresha niwe uduha imbaraga zo guhamya Yesu niwe uduha imbaraga zo kuvuga ubutumwa niwe uduha impano zitandukanye zo gukorera Imana umwuka wera ari muri twebwe kandi ari muri twebwe kugeza ku mperuka y'isi kugira igihe Yesu azaza kujyana itorero umwuka wera ari mu bamushaka ari mu bamukunda ari mu bakire Yesu umwami n'umukiza we niyo mpamvu umukozi w'Imana avuga ati noneho turi mu ngoma Imana itagiceceka Imana ntizongera guceceka kuko dufite ijambo ryayo turi kuvuga dufite umwuka wera utuyobora dufite umwuka wera utuvugisha ni ukuvuga ngo turi mu ngoma y'umwuka wera mu buryo bw'ubutatu rero nk'uko yabisobanuraga ni uko nguko bimeze ubu turi ku ngoma y'umwuka wera niwe uyoboye itorero niwe uyoba kandi Yesu yaravuga ati umwuka wera azabayobora mu kuri kose azababwira n'ibyo ntavuze azabashoboza gukora n'ibyo ntakoze turi mu ngoma y'umwuka wera ndabikunda cyane ni ibintu byiza Imana igira gahunda ndayikunda kandi Imana ni inyembabazi mu by'ukuri Imana yaremye umuntu imwishimye ariko umuntu akagenda ahemuka ariko ntabwo Imana yaretse umuntu ntabwo Imana igireka umuntu iteka kuko igira umutima w'imbabazi niyo mpamvu rero nubwo yashyize imyaka 400 ariko urukundo idukunda rwarongeye rurayihata nuko Imana yakunze abari mu isi yaraturebye iradukunda itugirira imbabazi tukiri abanyabyaha urumva yemera kuduha umwana wayo w'ikinege araza nk'uko nabivugaga akora icyo yagombaga gukora hanyuma asubira ku Mana umwuka wera ari muri twebwe niba udukoresha ibi ngibi amina Imana ishimwe cyane kuko turi mu gihe Imana yacu ituvugisha amina kuko nk'uko ubivuze umwuka wera yinjiye muri twebwe abemeye Yesu kandi umwuka wera niwo uzatuzamura amina impanda nivuga Yesu ari ku gicu tumusange ku gicu atujyane mu ijuru atumurikire data wa twese amina urumva ubutatu buracyakomeje barakorana cyane ni Imana imwe kandi turabibutsa ko hariho Imana imwe ntabwo ari Imana eshatu ni Imana imwe ikora mu buryo butandukanye nk'uko bivuze cyangwa se yigaragaza mu buryo butandukanye nk'uko bivuze mu buryo bwa data wa twese n'ubw'umwana n'ubw'umwuka wera nk'uko yigaragaje hariya kuri Yorodani Yesu abatizwa Imana ni imwe ariko mu butatu ubwo dutegereze ibyishimo tuzaba dufite tugeze mu ijuru tubabona bose kandi bageze Imana imwe ni ibintu birenze ubwenge bwacu ariko nitugeraho tuzasobanukirwa ukuntu Imana ari imwe kandi mu baperesona batatu
tuzabimenya neza tugeze mu ijuru tuzasobanukirwa ariko turabyizeye tuzasobanukirwa kandi turabyishimiye reka dusenge Mana turagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo riba ridushimije mu ibyiringiro kuko iyo tuvuga ku mana yacu tukavuga ku butatu uburyo bwigaragaza twumva bitunejeje cyane kuko uri Imana igira gahunda n'ukuri by'ukora byose biba birimo gahunda hariya kuri Yorodani Yesu amaze kubatizwa Mana wagaragaje ubutatu kandi ugaragaza imbaraga zawe ijwi ryawe rirumvikana Yesu ari kugaragara umwuka wera aramanuka Mana warakoze warakoze rero turagushima Mana iyo byose wakoze turagushima urukundo rwinshi wadukunze ukaduha umwana wawe kugira ngo azatwunge nawe kubwo kwitanga ku musarame n'amaraso ye Mana warakoze kubyemera kumuduha Yesu warakoze kubyemera kudupfira icyubahiro n'icyawe reka dushime n'umwuka wera uri muri twebwe utuyobora kandi udukoresha uduha impano zitandukanye kandi uducoboza kubera ko turi muri iyi si umwuka wera turamukeneye turi twenyine ntabwo twabishobora iyi si ntabwo twayigendemo ngo tuyibashe ariko umwuka wera aratubashisha turagushima Mana kubw'ibyo byose turagushimira iri jambo Mana reka rizagira icyo rikora ku bugingo bwa benshi benshi bazaryakire bishimye kandi bazasubizwemo inkomezi kugira ngo mwami tubashe kuguma ku rugamba kuko bigaragara ko turi ku isi dufashe igihe mu ntambara umwuka wera rero ajya turwanirira kandi ajya tuneshereza Mana icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Imana ihe imigisha amina mu izina rya Yesu amina amen.